igifu cyawe rero uzagifatira ibi bikurikira. Wafata amashu y'ubwayo, niyo ya mbere ku isi avura igifu. Hakurikiraho ikirayi, hagakurikiraho karoti. Ibi bintu bitatu iyo bihujwe ukabikatakata neza, ushatse wakora icyo bita kubiblenda ukabisya bikavamo umutobe ugashyiramo erayo. Ushobora kunywa karahuri mu gitondo wenda kurya, ukanywa kandi karahuri ku manywa, nimugoroba ukanywa katarimo erayo, ukabikora iminsi 4, uba uvuye igifu. Ariko waba wigiriye neza, mbere y'uko uyinywa ukabanza wakora icyo bita vidange, yarangiza nukwereka igifu kikirirwa ubusa, ukirirwa utariye. Nuko mbonye benshi bahunze mu maso, kuko hariho abantu bavuga bati niriwe ntariyimenya ntabaho. Wabaho nuko bihari, wabaho